buriya umuntu warokotse jenoside yakorewe abatutsi agapfa ahagaze abatutsi Imana, kubera ko Imana yatugiriye icyizere gikomeye, iravuga iti bariya baragiye ariko wowe urasigaye kugira ngo uzahagarare mu mwanya w'abantu benshi bagiye. Ni ukuvuga rero ko ntukwiye kubaho wipfoyanza, ntukwiye kubaho oya, hari inshingano ufite abandi badafite. Dufite mandate ikomeye cyane, twarokotse ntago twarokokeye kugira ngo turongorwe twubake abihimana bajye mu kwihimana, abakora ibintu bikore. Hari ikintu gikomeye kindi cy'umurimo w'ivuga butumwa utazakorwa n'umuntu wari wese uretse watsishe kwicumu rya jenoside, kuko kwisi abantu bose ntago bagize amahirwe yo kwegera urupfu bakarubona. Umuntu akwicira ababyeyi, akwicira abavandimwe, akwicira umugabo, akwicira umugore, akwicira abavandimwe, akwicira abaturanyi, narangiza kubuze no kuzajya mu ijuru. Urumva utabuhombye? Urumva utabuhombye? Mumbwire, ni mwebwe mbaza. Murumva umuntu akugirire nabi, akwicira bawe, azakubuze n'ijuru, urumva utabuhombye? Ntabwo abantu bose bagize amahirwe yo gutunga imbunda ikagufatira umupanga bakawukubita bafite intention yo kukwica, uyu munsi ukabukoresha uvuga ngo dore shana narokotse. Jya ubigaragaza uvuga uti bari banyishe ariko utegeka iminsi yo kubaho kwanjye ntabwo yari yanyishe, yari yemeye ko nguma nkabaho. Dore ngiyi inkovu, dore ngiyi, dore urutoki. Ni ibintu byo gushima Imana, ntabwo ari impamvu zo kuyijya kure. Hitamo rero, hitemo gukorera Uwiteka. Reka mbabwire, inkotanyi operasiyo zo kujya kuturokora zari zigoye. Uwo muntu ni umukozi w'Imana, nubwo tubyiyitirira tukabyiha, ariko umukozi w'Imana uruta inkotanyi, uruta itakuzi, yumva gusa kuri kurengana ikaza. Nagira ngo tujye dushimira Imana, dushimire n'abo bantu zakoresheje. Reka nshima abo bose Rurema yakoresheje tukabaho, abo tuzi n'abo tutazi bakadupfira. Bintera kumva imbaraga z'urukundo, nanjye nkumva nifuje kwitangira bose ngo niba ngombwa nzabe ndabaga nkiza u Rwanda.